Hari abantu bavuga ngo twarakatiwe ngo mu magereza, ngo twagiye. Njyewe nagiye Mageragere, mbaza ngo wanaboneye iki? Waboneye iki se muhanda? Uzi ibintu byari biriyo? Uzi ko hari umuntu bita ngo ni konsiye rero, noneho wa wundi bita konsiye, noneho ndagenda arangije mwana ku bugori bw'agasi. Mbaza ngo ibyabaye ni ibihe? Byabaye ni iki? Bacuritse mu ngunguru y'amabyi wowe. Bivuga ni uko. Uzi ko nagiye bakancurika mu ngunguru y'amabyi, wumva umuntu uko neza naripfuye neza neza. Kandi wasanga ari swaga uri kudutera wowe. Mwe ntabwo muzi jewe uzi ibyambayeho. Bafungiye ahantu bagufungana neza neza n'ibihe byose. Wasanga utera imibare gusa kutubeshya ngo wakuye mu mabyi, amabyi umuntu yagucukamo n'ubupfu. N'umwuka ukuntu ubaburana wagira ngo ni inde. Byihoreresha ntabwo byambwira abantu ahubwo ngo gereza irimo ibihe. Ntitumuseke none se niba baracuritse mu mabyi, njya kugira bacuke muri ariya mabyi bashyizemo, nanjye bashamuberesha. Ese ubundi hano hari umuntu twabonye niba ari idagi? Reba umuntu nta kintu yavuze kuva yaza, kandi twe twiriwe tuvuga. We bagufungiye muri iyo gereza cyangwa waje kudutata? Mbabwire rero nanjye kambisekereza, ejo bundi mpure na bigerageza yakunkubita umugeri. Umva ngo bigerageza. Bigerageza mani. Ibyo birasekeje. Rero ngo jyana bigerageza wabo. Bigerageza. Ngo ngo tubwire ngo uraza. Tubwire muceceka, tubwire inkuru wasanga ari na nziza. Tubwire bigerageza. Rero uwo bigeragezo naragiye numvaga bamuvuga izina, mbona afashe agakofi akareretse inyuma, mba nkakozeho leta mbwati ndi bigeragezo bankubise ingumi n'umugeri inyuma, nisanga ngaramye muri rigori. None se ubwo usibye ko uri idage wowe, ibintu twaganiriye ko turi ku bantu bafunzwe, twe twakubwiye ko twabona bigerageza hano turi mu masengesho wapi, twaje gucuragura wapi, ntitwaje no mu bapfumu, tuza no kuvuga gereza. Niba nta gereza ufite ukaraga amabingo ugenda. Noneho uwo bigeragezo aho nagukubitaga umugeri muri rigori hari hafungiyemo ibicupa rero. None se twakubwiye ibicupa cyangwa twakubwiye gereza? Ibyerekeranye wantu. Ntabwo urafungwa. Reka reka njye. Mama nawe unyumva. Yaje kutwumvira. Yaje kutwumvira. Reba nawe wumva ubu se uri intasi se? Reka reka. Uri Igicucu wajya kitubanyamo amatiyo n'amapiki, bityo tubaza ibyo bafunda twe turabagereza wogi nubwo gereza kwayo. Kanyererwa kuri simu kacika umutwe w'agahambirwe wa kana we, nawe uje muri abantu bafunze. Reka reka, uje gukora iki cyamusoze ko muri ureshya na simukadi ya 4G? Njye mama yantumye inyanya mu ijoro. Reka nicyo mbwira. Toto toto gute se? Mu kabari mbona indaya ebyiri. Indaya karane bazima warwana. Kuko indaya ugeze aho ngaho. Ye baba be. Ahubwo se kugufa gusa bakujya n'imegeragere kuko narengerwa nakabije. Agakareshya na simukadi ya 4G kumbe kazi ibintu bya rompe ya rompe ya kwirompeka koko. Nkabirano Comedy. Okay. So turabakunda cyane. Mukore subscribe kuri Ngabirano TV show. Bakore subscribe cyane, bakora kuki? Subscribe kuri Ngabirano TV show. Tuzajya tubaha imizigo buri weekend kabisa, ubundi hashye koko. Ciao ciao.